tugiye kwinjira mu mwanya w'ijambo ry'Imana, tugiye kumva icyo Uwiteka avuga mu ijambo, tugiye kumva icyo Uwiteka ababwira mu ijambo Umwuka Wera yashyize ku mutima. Hano rero iyo uhageze uhasanga ibihe bitandukanye: guhimbaza Imana, gusenga Imana, kwigisha ijambo ry'Imana, amavuta abohora, deliverance. Uwiteka dushyizemo izo mpano, imbaraga zikotayize ne fire zibatandukanya n'ibicaniro, imbaraga zibatandukanya n'imyuka ibaburana, imbaraga zibaha ubuzima mu gihe mwarwanya intambara yo kubura ubuzima. Uwiteka bagirire neza cyane. Tugiye kwinjira mu kubara igice cya 27. Tugiye gusoma amagambo aryoshye cyane, aho tuza gusanga abakobwa baburanye gakondo yabo. Baravuga bati twebwe batubujije gutambuka, dufite inkomyi ituma tudatambuka bajya imbere y'Imana kuburana. Muntu ufite inkomyi, ibintu byawe bigiye kumenyekana, ibintu byawe bigiye kujya habona. Imana igiye gukura inkomyi mu bintu byawe utambuke. Reka dusome, turaza kugeza ku murongo wa 11. Haravuze ngo: maze higira hafi abakobwa ba Selofehadi mwene Hefere wa Gileyade wa Makiri wa Manase. Umva igisekuru kabisa. Bo mu miryango ya Manase mwene Yosefu. Aya niyo mazina y'abakobwa ba Selofehadi: Mahira na Nowa na Hogira na Miruka na Tirusa. Aya niyo mazina y'abakobwa ba Selofehadi. Turebe umurongo ukurikiye. Mwumva abakobwa bavuze bati twe batubujije gutambuka. Hari amategeko, dusanze amategeko. Tugiye guhangana n'ikintu cyitwa amategeko mu kanya ababuza gutambuka. Mu kanya ndaje dukureho imbaraga z'amategeko ababuza gutambuka. Muvuge ngo haleluya. Bahagarara imbere ya Mose na Eleyazari umutambyi n'abatware n'iteraniro ryose ku muryango w'ihema ry'ibonaniro. Baravuga bati aba ni ba bakobwa bande ba Selofehadi bagonzwe n'amategeko atuma badatambuka ngo babone gakondo. Baravuga bati data yapfiriye mu butayu, kandi ntiyari mu iteraniro ry'abiteranirije kugomera Uwiteka. Bafatanije na Kora, ahubwo yapfanye ibyaha bye ubwe, kandi ntiyabyaye abahungu. Ntiyabyaye abahungu, yabyaye abakobwa gusa. Uwo ni data. Niki gikuze izina rya data mu muryango we? Nuko atabyaye umuhungu. Uzaduhe gakondo muri bene wabo wa data. Haleluya. Umva umurongo ukurikiye. Abana b'abakobwa bagiye gusenya ibikuta bibabuza gutambuka. Mose ashyira Uwiteka urubanza rwabo. Harujyana imbere y'Uwiteka. Mose ajyana urubanza rw'abakobwa. Ndaje mu kanya dushinga urubanza. Amategeko aravaho. Murongo wa 7. Mose abwira Uwiteka abwira Mose ati: abakobwa ba Selofehadi baburanye iby'ukuri. Ntuzabure kubaha gakondo muri bene wabo wa se, uzatume baragwa gakondo ya se. Datawe. Haleluya. Umva ijambo. Kandi ubwira Abisiraheli uti: umuntu napfa adasize abahungu, muzatume umukobwa we aragwa gakondo ye. Network z'abakobwa kuburana uburenganzira bwabo n'abandi babyungukiyemo. Nadasiga umukobwa, muzahe bene se gakondo ye. Nyumvire data wa twese uri mu ijoro. Nadasiga bene se, muzahe base wabo gakondo ye. 11. Pega ijambo. Nadasiga base wabo, uzahe gakondo ye mwene wabo, urushaho kumuba bugufi mu muryango we, aba ari we uyenda. Iryo ribere Abisiraheli itegeko ritegeka uko baca imanza,
uko Uwiteka yategetse Mose. Haleluya, haleluya. Imana ihabwe icyubahiro, Imana ihabwe icyubahiro. Haleluya. Hararangiye. Hararangiye aho nashatse kuvuga, aho message nateguye naho ngaho. Ndafashijwe mubanza mu mpera icyubahiro, abantu mwese muteranye mwemera Imana, mwemera umwami Yesu n'uwapfuye akazuka. Muhe Imana icyubahiro. Haleluya. Ubundi tuze turebe kuri aba bakobwa babahanga cyane bazi imbaraga z'ukwezi kwitwa Tambuka, wagira ngo barimo basengera muri uku kwezi ko gutambuka. Ubundi mbere y'uko utambuka banza utekereze, se nibiki ntambuka, nibiki nkwiye gutambuka. Nkwiye gutambuka iki? Nkwiye gutambuka igicaniro cy'ubukene, nkwiye gutambuka karande, nkwiye gutambuka intege nke, nkwiye gutambuka inshuti mbi nkajya ku nshuti nziza. Ese muri uku kwezi niki nkwiye gutambuka? Nkwiye gutambuka ubukode, nkwiye gutambuka kugumirwa, nkwiye gutambuka ubushomeri. Banza umenye ese ni igiki ngomba gutambuka. Aba bakobwa ba Serofowadi bagonzwe n'amategeko, bagongwa n'amategeko yuko nta mukobwa ukwiye uzahabwa gakondo. Nta mukobwa uzahabwa gakondo, mbega umukobwa ntacyo avuze, adakwiye gakondo. Mbega kubyara umukobwa nko gukubitika, adakwiye gakondo. Ariko aba bakobwa umunsi umwe barebye basanga bari gutangirwa n'amategeko, bari gutangirwa n'amategeko y'abantu. Ariko baravuga bati uko biri kose amategeko y'abantu hari icyo avuze, ariko hari n'icyo amategeko y'Imana avuze, hari n'icyo uburenganzira bwacu buvuze. Mbwira umurokore wese duteranye, igihe utaramenya uburenganzira bwawe imbere y'ikigeragezo kizakumugaza, uzarwara na pressure iturutse ku kigeragezo. Igihe utaramenya uburenganzira bw'uko ugomba kubaho mu bumana, uzakira ibibi kandi byiza bihari. Igihe utaramenya uburenganzira bw'abasenga, uzarinda upfana gahiri n'agahinda. Excuse me. Igihe utaramenya uburenganzira bwawe imbere y'umuntu wirinze ibyaha, imbere y'umuntu wabaye mu by'Imana, nimba utaramenya uburenganzira bwawe, uzagumya usangire n'abandi ubusa kandi biryo bihari. Aba bakobwa ba Serofowadi barangije baravuga bati twebwe tugiye no mu mategeko ya papa, ntigeze yivanga, kandi nimbara nivanze yapfanye ibyaha bye, yapfanye ibyaha bye. Ubu tuvugana ukwiye no guhaguruka ukaburana urubanza ruvuga ngo iwacu bapfanye ibyabo. Ntabwo ngendera mu byaha iwacu bakoze. Maidia hari abantu muvuka ahantu bahemukiye Imana. Shite yanjye tujye twemera hari abantu muvuka mu bantu bahemukiye Imana, bahemukiye Imana batigeze banakora ku kimenyetso cy'umusaraba. So yapfuye nta na kiliziya yagiyemo, nta n'amaturo atanze mu nzu y'Imana, nta repetition, nta n'umuntu afashije. Tujye twemera. Ubu hari abantu hano bicaye hano, mama wawe yapfuye ari umurozi utabizi ko aroga, n'ababana mwiganya ari we wabamaze, apfana urubanza rw'amaraso. Izi saha bikaba byarimo bibakontorora, murimo mugwa mu ijambo rivuga ngo nzahora abana gukiranirwa kwa basi. Ubu tuvugana ngize Imana ukaba waravukanye sida ikwiye ku babyeyi, uyikwiye ku babyeyi, nta cyaha wigeze ukora, wizereye muri aya mavuta y'aka kanya, ugomba kuburana uburenganzira bw'ubuzima bwawe, dore ko abaporo mutizera. Ugomba kuburana uburenganzira bw'ubuzima bwawe ukavuga uti je nta ruhare nabigizemo. Data ajya gukora icyaha akarwara sida, mama ajya gukora icyaha akarwara sida, sinari namutumye, yapfanye ibyaha bye. Ariko je uyu wamenye Imana, je uyu wamenye amategeko agenga abantu basenga, je wamenye imbaraga z'amaraso ya Yesu, nditandukanya na sida y'imvukanano. Aka kanya wizeranye nanjye, iyi sida yava mu mubiri wawe, bakazayishaka muri microscope bakayibura. Kuko ibintu byitwa amategeko agenga ibyaha by'ababyeyi, agenga ibyaha bya famiye. Uru rukuta rw'amategeko abakobwa ba Serofowadi bagize ijisho ry'iri Pentekote, ijisho ry'iri Pentekote rimena ibikuta, rigahinguranya rikareba imbere, rimena rikamenya uburenganzira hirya y'amategeko ya Mose, hirya y'amategeko avuga ku bakobwa. Hirya turabona hari itegeko nshinga Yeremiya
33 akarongo kaberamye 3 n'abaza ndagutabara nkwereke ibikome biruhije utamenya. Hirya y'urukuta rw'amategeko hari ingingo zirengera abera. Tena haleluya. Hirya y'amategeko akubuza gutambuka ndashaka kukubwira ingingo zikurengera. Icyambere nukubanza kwimenya. Haleluya. Nukubanza kwimenya ubwawe. Ndinde mu Mana. Ndinde mu Mana. Navuzweho iki? Nibiki biranga abantu bakoreye Imana? Nibiki biranga abantu b'abanyamateka bakoreye Imana? Ijambo rya mbere nugutabarwa mu bikomeye. Kabiri nukurenga amategeko. Hari umugore wigeze kurenga amategeko wari umaze imyaka 12 ava. Aravuga ati genda arenga amategeko ndageraho umwamari ndagera mu bantu ndarenga amategeko byanga byakunda ndamukoraho ndakira. Arenga ibikuta by'amategeko. Aba bakobwa barenze ibikuta by'amategeko. Mumvugire ngo Imana barenga ibikuta by'amategeko bajya imbere ya Mose baravuga bati twebwe twibutse icyo turi cy'imbere y'Imana. Twibutse Imana uburyo ishobora. Twibutse amategeko agenga abantu bakoreye Imana. Yes, turayibutse. Naho data barapfanye ibyaha yabikoze nka data. Ntabwo twe tugwa mu byaha bya data. Amina. Twakoreye Imana. Ikindi tuza amategeko y'Imana icyavuze. Tuza uburenganzira bwacu mu Mana. None twebwe Mose twebwe turabigenderamo. Wayi tubigenderamo twebwe twiye twaririnze. Maze umuntu aburana imbere y'Imana hari ikintu yakoze agira ingingo zimurengera. We waburanisha iki n'ibyaha ukora? Nishuro maze gusambana waburanisha iki? Warangiza ukaza ngo tugusengera ubone umugabo kandi utarara umugabo. Aca weye. Wowe n'ibyaha ukora wowe urabona twagusengera bikavamo. Iminsi yose uzana imbere y'Imana uri umunyabyaha ufite ibyaha. Nguzanye ibyifuzo nguje muri received. Ubumeze nka wa muntu utwara imodoka Manuela agashyiramo feri na feri yamarangiza akabwira abantu ngo nimusunike. Kuko twamenye ko ari n'ibikuta ubwanyu mwiyubakira bituma mudatambuka. Ibikuta bituma mudatambuka. Kandi ubutwara bihinduye ntabwo tugipfa gusengera n'ibyifuzo byose. Ngo nsengera ngo ngusengere ngo business yanjye. Iyihese business ubundi utabasha gusobanura ni iyihe? Namwe mukegera mugasenga ngo murimo murasengera ama business y'abantu. Naho uyu muntu uri gusengera acuruza urumogi. Naho ukajya ngo mu izina rya Yesu twohereje abakiriya. Undi acuruza amasanduku. Abantu mucuruza amasanduku ntimundebe nabi. Ntabwo giye mwampa ibyifuzo ngo mbasengere mucuruza amasanduku. Ni nko kuvuga ngo umunsi hapfa abantu. Bantu musengera ibyifuzo mu kigare ngo je sinjya nsengera ibyifuzo mu kigare ngo sengera ubucuruzi bwanjye ubuheze. Ubuhe ndashaka kukwigiza hafi y'Uwiteka ukamenya uburyo ushobora gusenga nta kintu kikurega. Aba bakobwa bari bafite umutima utabacira urubanza baravuga ati nimba na data arafite ibyaha nibitureba twebwe nibitureba. Twebwe tuje kuburana gakondo turi abakobwa bakoreye Imana. Jumenya kuburanira gakondo mu gukiranuka mu ntambwe yo gukiranuka. Uzuburana ibyawe uzuburana inzu yawe uburana imodoka uburana amashuri uburana amafaranga ariko uburanire mu ngingo yo kwera. Uvuga uti jewe nirinze ibi nirinda nibi nanesheje ibi. Niko Yesu yabwiye Yohani ngo andikira amatorero yabwire ngo unesha niwe none wowe uraneshwa urumva uzahabwa iki uneshwa. Aba bakobwa baburaniye mu kwera baravuga ati twebwe nitwigeze tujya gutega abasore nitwigeze dukora ibyaha nitwananiye imiryango twubashye imiryango twubaha Imana. Ariko Mose tuzanye ijambo rivuga ngo Mwuka Wera nk'umwavoka tuburanire. Turazira iki Mose? Turazira iki? Niki gituma amazina y'abahungu yakujijwe ay'abakobwa kamanurwa tukaba tutagira ijambo tutagira gakondo
tuzabaho gute? tuzabahe? tuzabaza mayibobo. Imana iguha umugisha, Imana iguha umugisha wowe warenganye, wanzira karengane we warenganijwe kandi nta byaha wakoze. Aka kanya Uwiteka ahindura ikirere cy'amategeko, wakira umugisha uvuye ku Uwiteka. Haleluya. Mose yumva ingingo z'abakobwa zirafatika maidiya. Yumva ingingo z'abakobwa zirafatika. Mose arangije arongera afata uruzinduko. Mose niwe mugabo wari warageze kuri level yo kuvugana n'Imana. Yari yarageze kuri level yo kuganira n'Imana kugeza ubwo ajya agahinduza na gahunda y'Imana, akayihinduza pe. Imana yapanga kwica abantu, Mose akazinduka ati Imana wiriwe. Imana iti wiriwe mwana wanjye, muhungu wanjye Mose, kungendera ya masaha na mahoro. Mose ati na mahoro, ariko sa mahoro neza, hari ijambo kare wavuze nje ngo tuganireho. Ndavuze ngo iki se mwana wanjye Mose my son? Ati wavuze ko ugiye kurimbura Abisiraheli, kandi iyo uvuze ibintu urabikora. None nagize igitekerezo Mana, Uwite kuvuze kugiye kubarimbura kandi ko batari burare wabivuze batarara, wakwihangana ugahindura iyo mvugo. Nubica abantu babyumvise, abapagani babyumvise, uvuga ko uzabakura mu gihugu cyo kwa Farawo kabajyana mu gihugu cy'amasezerano. Abana babo abapagani batemera, aba bantu bavuga kuri Imana y'umuzungu, ngo Imana y'umuzungu idakora, hakora Imana z'i Rwanda, bazemera koko kuri Imana ifite ubushobozi bwo gutabara abantu? Bazagira ngo urashiriwe, bazagira ngo imbaraga zirakurangiranye. Imana irabwira Mose iti Mose subira muri gahunda nagutumye, sinkibishe. Mose ageze mu rwego ab'inshuti y'Imana, akajya ajya kuganira nayo, yamanuka ubwiza bwe bukarabagirana bukajya bumena Abisiraheli amaso, ngo akamanuka yitwikiriye kugira ngo batameneka amaso. Kugera mu rwego ub'inshuti y'Imana, abantu bakagutuma, abantu bakajya bagutuma ku Mana. Intumwa z'Imana zaje kuva kera, twe turi intumwa z'Imana, tubasha kugeza ubutumwa aho bukwiye kujya. Nkuko twategeka tuti Imana uyu muntu umuhana yarakunaniye, uyu mutabare. Intumwa z'Imana kuva na kera zabagaho. Mose yari yarageze mu rwego ab'intumwa y'Imana, agirana ubushuti n'Imana, ariko abikuraga hehe? Mu kuyegera, mu kureka ibyaha. Imana igeze ubwimure biravuga iti Mose ndabona tuzakorana, muntu nkurikiye, ugere mu rwego, urumva, ugere mu rwego ugirana imikoranire. Bibiliya iravuga ngo ubwo dukorana nayo, gera mu rwego. Muntu wateraniye hano, gera mu rwego urenga kuba umukozi w'Imana, ahubwo ugira imikoranire, ugira ikintu cyitwa imikoranire. Haleluya. Imikoranire, ukorane n'Imana. Mose yari afite ikintu cyitwa imikoranire. Arangije rero azamukana urubanza rw'abakobwa ba Serofehadi, arujyana imbere y'Uwiteka, arazamuka aragenda ati Mana wiriwe. Ati wiriwe neza mo, noneho na mahoro, ni igiki cyo kujya nza amasaha mo? Ati rero Mana ubu noneho uyu munsi nzanye urubanza. Abakobwa ba Serofehadi bikunguje, bisajije, bafunze umuhanda, bafunze ikirere, urusaku rwabo rwumvikanye. Barantumye kandi bampaye ingingo zitumye nza. Ingingo ya mbere bampaye nuko nimba se aramutse yarakoze ibyaha kandi sari yaritandukanije n'abanyabyaha, abaravuga bati nimba yaranabikoze, kwe ntabwo tuzira ibyaha bya data maidiya, ntabwo tuzira ibyaha bya data. Abakobwa barangije barambwira bati twebwe turashaka gakondo. Niyihe mpamvu ituma abakobwa duhora turengana, abakobwa tutagira ijambo, tutagira utuvugira? Niyihe mpamvu? Mana itega amatwi irumva. Nimba arishimaga mu bwanwa simbizi, ariko yarumvise. Ntabwo nzi ukuntu, sinzi pozisiyo yari yifashemo. Yo irangije iravuga iti kumbe nicyo bavugaga.
kumbi nicyo bavugaga, gusenga kwabo nicyo kwavugaga, gusenga kwabo bisobanukiwe, gusenga kwabo bamenya abo baribo, gusenga kwabo bamenya ibikuta by'amateka bibabuza gutambuka, isengesho ryabo kuburana kwabo bamenye ko hari ibikuta by'amateka byababuzaga gutambuka, ibikuta by'amateka ya so wananiranye byikubuza gutambuka, ibikuta by'amateka ya mama wawe wakoze jenoside byikubuza gutambuka, ibikuta by'amateka by'ababyeyi baraguzaga abandi bagakora ibyaha Imana ikabahana. Ibyo bikuta byikubuza gutambuka turasenya ibi bikuta, turabonana ibi bikuta byabujije abantu kugera ku nzozi. Kandi reka mbwire n'abagore bari hano, ibi bikuta by'umugabo wawe wananiye Imana, utajya ujya mu nzu y'Imana, wabaye igihomora, wabaye umupagani ugomera Imana, ibi bikuta byikubuza gutunga imodoka, byikubuza kubaka ama etage, ibi bikuta byikubuza iterambere. Wa mugabo we nawe nimba arashatse nabi bikuta by'umugore wawe, jyana ikirego uvuga uti bikuta bye nubwo twasezeranye ivangamutungo, ariko ibi bikuta bye ntabwo giye bimbuza uburenganzira bwo kugera ku nzozi zanjye, ibi bikuta bye ntabwo bimbuza kugera ku cy'Imana yemereye abayisenga. Hari ibintu Imana yemereye abasenga, hari ibintu Imana yemereye abasenga, hari ibintu Imana yemereye abantu bari imbere yayo, hari ibintu Imana yemereye abantu babana nayo, hari ibintu yatwemereye. Ariko ibikuta by'amateka, ibikuta by'aho tuvuka, ibikuta by'abayihemukiye, ntabwo ibi bikuta bayihemukira ntitwabatumye, bayihemukira ntitwari duhari, twitandukanije nabo. Haleluya. Imana ibwira Mose iti Mose rero gahunda ukuntu imeze, zamuka ihutagira n'ingoga, zamuka genda aba bakobwa ba Serofehadi ubahe gakondo, nduwiteka niko mvuze, ugende ubahe gakondo. Hirya kubaha gakondo ndahinduza n'andi mategeko yose. Umukobwa wese mu gihugu, umukobwa wese igitsina gore cyose kigende kibona gakondo, gihabwe gakondo. N'uwo mu muryango n'undi wo hirya kwa banyirasenge, n'uzaburana kwa banyirarume hirya aho ngaho mu bisanira wese ahabwe gakondo. Amategeko Imana irayahindura, Imana ihindura amategeko y'abazimu. Tugiye kwinjira mu kirere, Imana igiye kudushyigikira, ihindura amategeko y'abadayimoni. Hari umunsi ku itanura ry'umuriro, ku muryango ry'itanura ry'umuriro, Bameshake Saduraka na Abedinego barayemo nibasha, ibirimo by'umuriro bisumira ababatayemo. Barangije abana b'abahungu bagezemo basanga umwami Yesu, Bibiliya avuga ishusho y'uwa kane yasaga. Arababwira ati ikaze bene data, Imana ibaho umugisha, mba hano, mba mu kibazo, ndi umwami uba mu kibazo, mba mu muriro, mbaho mwagwa, ahantu mwagwa mba mpari, nza ahantu mwapfira mba mpari, nibera mu bibazo, nibera mu ntambara, ndi umwami Yesu, nibera muri imiriro, nibera mu nzobo z'intare, nibera ahantu bashobora kubica, niho mba kugira ngo mbarwanirire. Tena haleluya. Umwami Yesu aba mu bibazo byacu. Ndafashijwe alhamdulillah. Naho aba maze Nebukadinezari abura ibitotsi iryo joro. Ndashaka kuvuga ibyitwa ibikuta by'amategeko bigiye gusenyuka aya masaha. Hari ibikuta by'amategeko byakubuzaga gutambuka, tugiye kumenagura katika jina la Baba. Ibikuta by'amategeko y'imiryango, amategeko y'amadini, amategeko yahutuye, amategeko mabi, tugiye kumenagura ibikuta by'amategeko sataravuye ku Mana. Tugiye kumenagura ibi bikuta katika jina la Baba. Haleluya. Ndafashijwe cyane. Nebukadinezari ku itanura ry'umuriro uwo munsi nabwo yahinduye amategeko bivuye ku Uwiteka waremye ijuru n'isi. Aravuga ati jewe Nebukadinezari ndasinye, ndarahiye ntiriwe nteranye inama y'umurenge cyangwa y'insibo, guhera uyu munsi umuntu utazasenga Imana yaba bahungu Bameshake Saduraka na Abedinego azatemagurwe n'urubyaro rwe rujyeho icyavu. Amategeko arahinduka, ariko uyu munsi Imana yahinduye amategeko ku giti cyayo, izihindura amategeko yakubuzaga kwakira. Nimba uri no mu gihugu gifite amategeko adatuma abanyarwanda batera imbere, turasunika ibikuta by'amategeko. Nimba uri ni mu bihugu bifite umugisha ariko migration zabo zihiga abanyarwanda, amategeko yabo ahiga abanyarwanda,
tugiye kwinjira mu birere byo gusunika ibikuta by'amategeko yababa we icyamu ukamenya icyo Imana ivuze ukareba nk'ikintu imbere yawe ukagihirika kigatembagara bikaba ikimenyetso cy'ubuhanuzi by'uko uhiritse ibikuta by'amategeko imbere yawe, ibikuta by'amategeko y'abarozi, ibikuta by'amategeko. Hari igihe umurozi abyuka mu gitondo akicara akagira utuntu nka tunga hapfundika, hari utuntu bagira gutya bagapfundika agapfundika dore ko nta n'ubwenge mugira, akagira gutya agapfundika agashyiraho n'ijambo rimeze nk'itegeko, azabyara mbivuze igihe ndamupfunditse nzajya nanamugendana ku ngutiya, ndabipfunditse ntegetse ko atazabyara keretse igihe jyewe nzabishakira, keretse mpfuye, cyakoze keretse mpfuye. Nimba waravuze ko uyu muntu azabyara upfuye, pfa nyina, pfa nyina, pfa pfa pfa, wabivugiraga iki? Nimba waravuze ko azashaka upfuye, pfa shike. Urabona mukagendana amategeko ababapfunditse ku ngutiya zabo, agatsinda ntibakaraba. Niyo mpamvu uriya mugani niho waturutse ngo wakuroze ntiyakarabye. Nuzajya wicarana n'umuntu kumva aranuka ntajyayo, ujye umenya ko ari umurozi, ujye umuhunga. Buri abafite abantu yambaye abarozi baranuka ntibajya boga. Niyo mategeko bahawe. Aya mategeko bahawe rero bakagenderamo, bakagenda baragupfunditse ahantu bavuga ngo ntuzabyara, barabitegetse. Aka kanya ndahirika ibikuta by'amategeko, ndagupfunduye aho bagupfunditse, ndagupfunduye. Ndi umushumba nk'abandi n'umuhanuzi kazi, ndagupfunduye kandi ibikuta by'amategeko yabo ndahirika katika jina la Baba. Ndahirika ibikuta by'amakonikoni, ndahirika ibikuta by'abarangi, ndahirika ibikuta muboheyeho, ndahirika ibi bikuta katika fire, ndabihirika izina rya Yesu. Usikugendana ibikuta by'amategeko bakabwira mama we baturiya mukobwa nubwo yize ntazashaka, ukajya ugenda uri ahantu hari n'abantu bagenda bafungiranye mu macupa, ukagenda uri mu icupa we bifunze ridanangiye kurya umuntu azagakomaho. Nayo macupa ndamenagura katika jina la Yesu. Byo bikuta by'amacupa mbavanyemo. Abandi mutabitse ahantu, hari abantu mugenda mwaratabitswe muri ahantu, mutabitse mu marimbi, abandi mutabitse mu nzira ngo bafite amasaha bajya kubaca hejuru, ukajya kumva umugongo wawe hari abantu banimo bawubyinagira, umugongo ukakurya nk'abawubyinagira, naho utabitse ahantu. Aka kanya ndatembagaza ibyo bikuta by'amategeko y'abakonikoni katika jina la Baba. Mwigire hafi ahangaha tumenagura ibi bikuta by'amategeko. Turashaka guhangana n'ibikuta by'amategeko mategeko yagiye asigingiza abantu mu gihe cya ba Mose. Yesu arangije aza guca inzandiko, kurenganura abarengana, aza guca izo nkuta z'amategeko. Urupfu rwe ruca inkuta z'amategeko. N'aya masaha Yesu aracyakora, ntiyasinziriye, aracyakora. Umwami Yesu aracyakora. Turategeka ibikuta by'amategeko guhirima katika jina la Baba. Ndumva witekanye nga bari kumbwira ko hari ibikuta biri gutembagara amasaha, ibikuta by'amategeko yaba iwanyu ya karandi ivuga ngo umwana ngo ntajya arenga segonderi, ngo irangije segonderi ngo abarangije we. Urumva ibyo bikuta by'amategeko, ngo yarangije segonderi, abandi ngo Yesu ngo yakoboye isi yose yizehe. Nta soni yizehe wewe karitse yaratuyemo naho yari Nazareti aho yizura hazi. Nta soni yizehe wageze mu Isiraheli bakoreka. None se nimba atarize, ninde muntu wapfuye akazuka? Batarize agenda avuguruza amategeko y'abafarisayo n'abasadukayo, we waba muri zira ncakura n'incabiranye utarize. Aho yajyaga biyufura akabaceremba. Uzi ko Yesu mu byo yize harimo n'igisirikare n'ikimenyimenyi. Yaraza amategeko agenga abasirikare no mu ntumwa ze yatoyemo umwesikoti, ashyiramo umugabo witwa Petero w'indwanya, aravuga ati ngo azajya ngenda iruhande, amunagamo. Ashyiramo n'umuntu wize iby'imari n'ubukungu, ashyiramo Yuda, birangira abaye Yuda. Akubitamo Petero ati ngo n'umukaratika kizajya kizana umutwe azajya kimanyura. Munsi umwe aca amatwi arayamara, Yesu akajya asubizaho. Ariko ngo mu mashuri yize Yesu yizemo n'ibya gisirikare. Yarakuru umutwe wa zamaneko, Yesu yarakuru umutwe w'abaneka. Munsi umwegeze kubaza abantu ati mwumva bavuga ko ndinde? Urumva satarize
ikintu cy'ubuneko mwumva bavuga ko ndinde bamwe baturereye abandure mwese mubona ndinde tumwati gembo n'uru Kristo mwami Yesu yarize ninde mwami wize nkawe none amategeko yiwanyu ngo mukuru wawe ngo yarangirije segondere kandi mufite amafaranga yo kwishyura kaminuza amategeko yiwanyu avuga ko uwize segondere atayirenza ndatambagaza ibyo bikuta by'amategeko y'abadayimoni katika jina la Yesu ibi ni bikuta by'amategeko fire ndabihiritse hari n'ibindi bikuta by'amategeko bivuga ngo wanyu ngo babyara ngo bamaze imyaka 3 mu ngo nyuma y'imyaka 3 niho basama ugasanga nyoko niko byagenze nyokuru niko byagenze nyogosenge niko byagenze mukuru we niko byagenze byabaye bikuta by'amategeko abadayimoni ngo mubyara mutinze ndatembagaza ibi bikuta by'amategeko katika jina la Yesu ndabitembagaza ibi bikuta by'amategeko bivuga ngo wanyu murakenyuka nta urenze imyaka 50 nabwo kandi akayigezaho yaragendeye ku mbago ibitaro byose abizunguruka atunzwe n'ikibo kibinina nk'imiti nkagira gute aba bantu mugendera mu mategeko y'imiti ngo nguze indwara ngo nizo mu muryango ngo iwacu zirahaba ninde babwiye ko amategeko avuga ko uwo muryango urwara izo ndwara fire ndahirika ibikuta byaya amategeko yavuye ku badayimoni abakobwa ba Serofahadi baburanye uburenganzira bwabo barabuhabwa ibikuta by'amategeko birameneka Imana itegeka Mose ko bagomba guhabwa gakondo uyu munsi ugomba guhabwa gakondo uvuga ngo ngomba guhabwa gakondo haleluya nanjye ndayihabwa mwakira za gakondo mwabuzwaga n'amategeko y'abadayimoni muzakire koteregere bosaya mwakire niko Imana ivuze mwakire gakondo tugiye gusengera mu isengesho ryo guhakira gakondo zacu twabuzwaga n'abadayimoni b'amategeko n'amategeko y'imiryango na karande z'imiryango tugiye kwakira gakondo nimba nawe ufite akazu ntunkange ngo ufite inzu ngo ufite gakondo yo nta gakondo mbonye ituyaho imivu itambuka yo nta gakondo mbonye iwawe niyo dushyize muri Google Map ntituhabona kubera iki nta cyapa nta muhanda nta nimero aka gakondo reka kuza gupacapaca ngo Imana amaye inzu yo ninzu no kiba mu nzu y'isima abandi bageze ku makaro no kiba muri bya bituwarete basutama nawe warangiza ukakanga ngo ufite gakondo no ufite inzu itagira parking utuye ku gasi nk'insina zo mu cyaro warangiza ngo ufite gakondo turavuga gakondo kumva warashyikira muze musabe gakondo haleluya Imana iri kubimbwira musabe gakondo ibikuta by'amateka mu majyaruguru amajyepfo iburasirazuba iburengerazuba byatembagaye tena haleluya topere gerebo ibikuta byabatangiraga byatembagaye musabe gakondo zisobanutse abareshya nanjye mutangire musaba ama etage muzajya mureberamo abadayimoni mu gihorihori kuryo yobora umuntu ukamubwira uti yabaro hepfo ngo ukamubwira uti reba hejuru ntumbona hano hejuru kuburyo kureba araramye ntabwo uri kumbana ikiganza hano hejuru iwawe bajye bahamenya bararamye mwake bene izo gakondo se nyine mwake gakondo zifatika kandi mucunge ya makaritiye ya danja mwakaze se nyine ubwo mfiteho nanze kuvuga kugira ngo batuye mudakomereka dore ko mugushwa n'ubusa babavuze mugushwa n'ubusa n'imvura itaguye muragwa musabe gakondo zifatika Imana ifite ibintu byose dukeneye narabibabwiye uburyo umuntu asaba Imana igatanga Imana ibintu dukeneye irabifite twagiye tuyisenga igatabara dufite Imana itabara bera iyo dusenzira twumva ibikuta by'amategeko byaguye musabe gakondo abakobwa ba Serofahadi babonye gakondo kubera ko haguye ibikuta by'amategeko musabe gakondo namwe mu Canada mugatangira mukavuga ngo inzu zaho zirahenda zamaze nababa muri Amerika no mu Bufaransa ngo reka inzu zabo zamaze mutunge inzu i Burayi mutunge n'amazu muri Afrika mwakire gakondo muturane n'abazungu mubaturanemo fire tuzane fayide kerebo mubaturanemo mwakire imidugudu urumva neza mwakire imidugudu mwakire ibikingi mutura mu bazungu barahavukiye mubagurana amazu haleluya ndabyumva cyane mubagurana amazu mutitaye ngo bihugu nibyabo mwakire gukomera tugiye gusenga Imana ishobora byose igiye gukora ikintu gikomeye hano ndumva ijwi ry'Imana rimbwira ko hari abantu bagiye kubona gakondo mwakire gakondo Uwiteka Nyiringabo atanze gakondo muri
muzaza gushima ibikuta byababuzaga gutambuka byaguye, ibikuta byababuzaga kwakira imfunguzo byaguye, ibikuta byababuzaga gutunga icyangombwa cy'ubutaka byaguye katika jina la Baba. Haleluya, haleluya. Tugiye gusenga. Yaremye ijoro n'isi isaba ikintu kiremereye. Tugiye gusengana n'abantu basaba ikintu kiremereye. Usaba akantu koroheje akihorera azagasabe ku cyumweru wabo bateranye. Uzacunga wanyu bateranye ubari hujyana ibyifuzo byoroheje, ariko kuri iki gicaniro bahashyira ibyifuzo bikomeye. Haleluya. Amategeko ararangiye, amategeko y'abadayimoni ararangiye, amategeko y'imiryango ararangiye, amategeko y'amashuri ararangiye, amategeko ntarengwa ararangiye. Musabe ikintu gikomeye, musabe ikintu kirenze uko mwagitekerezaga katika jina la Yesu. Ndasengera ubwoko bwawe Mana bwateraniye muri iri teraniro. Uratubwiye ko ibikuta by'amategeko byahoraga bibatangira biritaguritse bisenyutse katika jina la Yesu. Nanjye mu butware n'ubushobozi ndabasengeye mbatuyeho umugisha, imbaraga z'Uwiteka zimanukire muri ibi biganza dosayire bo byabo. Abantu bakira imfunguzo z'ibikingi, abantu bature heza hanini, abantu bature mu mazu yagutse meza, abantu bature mu ma etage. Turahamagara imbaraga z'Uwiteka gukora ibintu bidasanzwe, imbaraga z'Uwiteka zihindura amateka. Turirukana umwuka w'ubukene. Amategeko avuga ngo iwacu ntitwubaka inzu zirenziye, amategeko y'abazimu yakubwiye ngo ubatse inzu nini ntiwayuzuza. Ayo mategeko yahirimye, ubaka inzu nini urayuzuza katika jina la Yesu. Ndagusengera mu izina rya Yesu ngutandukanya n'imyuka mu miryango. Amategeko yahuvuka ndagutandukanya n'amategeko y'abapfumu n'abakonikoni. Akira iterambere, akira gakondo. Imana isinye gakondo, twakiriye gakondo ahantu heza, twakiriye ibyangombwa by'ubutaka, twakiriye amaparcelle manini, turabyakiriye, turi mu butware n'ubushobozi, turabyakiriye katika jina la Baba. Mbaraga z'Uwiteka nizi guhesha ibintu wareberaga kure, ibintu wabonaga atari iby'iwanyu, ibintu wabonaga bidahuye n'amashuri wize. Mbaraga z'Uwiteka nizi biguheshe. Haleluya. Aka kanya amategeko ararangiye, haje itegeko ry'Imana ritegeka ko duhabwa gakondo, duhabwa ibisubizo. Mwakira imbaraga z'ibyanyu. Haleluya, haleluya. Turagira ngo dusengere ibiganza byanyu ku bantu bagiye gusapotinga iki gicaniro. Umuntu umva bimurimo yatanga inkunga y'iki gicaniro, agashyigikira ivuga butumwa Imana yadushyizeho, agashyigikira aya mavuta, akavuga ati nimukomeze mutere imbere. Turagira ngo nawe dufate umwanya wo kugusengera katika jina la Baba. Ndagusengeye imbaraga z'Uwiteka n'amaraso ya Yesu akora ibintu bidasanzwe muri ibi biganza. Ikintu cyose wafataga kikanga uhera umunsi nikizange, iri turutuye niri kuvuganire, niri kugeza ahantu hakomeye. Haleluya. Imbaraga z'amaraso ya Yesu nizimanura umugisha urandaranda ku buzima bwawe, nizimanura umugisha wo kugenda, umugisha wo gutunga, umugisha wo kurama, umugisha wo kumenyekana, umugisha wo kwaguka, umugisha w'uburyo bwose. Imbaraga z'amaraso ya Yesu nizimanura umugisha ukugote, umugisha wo muhama, umugisha wo mu buto, umugisha uzagera mu zabukuru. Haleluya. Ibi biganza byawe byakire, ibi biganza byawe bihezagirwe, ibi biganza byawe bitunge. Haleluya. Imbaraga z'amaraso ya Yesu nizikora ikintu gikomeye kimenyekane, nkuko ijambo rivuga ngo hari ikintu cyadutse Imana ikoze ngo abantu bazakimenya. Haleluya. Abantu nibatambuke, uyu muntu natambuke agere ku nzozi ze, uyu muntu natambuke agere mu nzu ye, uyu muntu natambuke agere mu kazi ke, uyu muntu natambuke agere muri gakondo ye. Urakoze Uwiteka Nyiringabo kuko zibitangaza bikomeye bitanondoreka. Ndumva uyu bita Nyiranziza Claudine, Nyiranziza Claudine, Imana irambwiye ngo ninkubwire ngo akira umugisha. Hari umwuka wakurondoragaho mu muryango utazongera kukurondora. Uwiteka akoze ibintu bidasanzwe ku buzima bwawe. Hari ibikuta by'amateka mabi biguye, Imana irakoze ikintu kidasanzwe. Imbaraga z'Uwiteka zihinduye amateka ku buzima bwawe. Wakira umugisha kandi ugiye kuzamura umuryango. Uwiteka guhaye icyerekezo. Haleluya. Urakoze Mana. Dukomeye Imana amashyi menshi cyane, yabanye natwe ikadushyigikira. Tuyihaye amashyi menshi cyane, izina ry'Uwiteka rihabwa icyubahiro. Dushimiye abantu mwese twabanye muri uyu mwanya. Shalom, shalom.